turihuse tugiye mu makuru katwihute tubanze turebe perezida wa Hungary nguyu Viktor Obana avuyeyo akabasha gukurira inzira ku murima Ukraine noneho nta bintu byo kurya indimi cyangwa bwa buryarya bwe dusanzwe tumuziho reka avuyeyo avuga impamvu atazigera asinyira Ukraine guhabwa miliyoni 500 na European Union ageza ati twebwe ikintu tugomba kubanza kureba Ukraine nigabanye kwishira hejuru ikindi cya kabiri igabanye amagambo ikomeza kugenda ivuga mu bihugu bitari kuyifasha ntabwo twebwe tuzigera tugasinyira kandi barabizi neza ko tutasinye ayo mafaranga adashobora gusohoka aya ni amagambo ya Viktor Obana. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwafashe n'inyakira amajwi zanyu ngo tubane gatanu kuri gatanu uzaba ukoze ibigeza cyane gerageze niba uri mushyashya ari ubwa mbere uhageze udusharingire kuri ayo makuru ariko mbere ya byose ubanze udukandire kuri subscribe uzaba ukoze cyane reka twihute cyane twinjire mu makuru abari kwerekera Musanze muvuye mu ntara zitandukanye mushobora no kuba mujya za Rubavu cyangwa muva Rubavu cyangwa Igoma mwerekeza I Kigali mwibuke muce muri gare ya Musanze aho ngaho noneho ubundi muhakure ikintu icyo ari cyo cyose nk'ikintu cyo kunywa muri ya rimatasi imaze kugukombe duhora tubabwira nimukagutwe mujye mubikora vuba na bwangu ubundi twihute cyane turihuse tugiye mu makuru katwihute tubanze turebe perezida wa Hungary nguyu Viktor Obana avuyeyo akabasha gukurira inzira ku murima Ukraine noneho nta bintu byo kurya indimi cyangwa bwa buryarya bwe dusanzwe tumuziho reka avuyeyo avuga impamvu atazigera asinyira Ukraine guhabwa miliyoni 500 na European Union ageza ati twebwe ikintu tugomba kubanza kureba Ukraine nigabanye kwishira hejuru ikindi cya kabiri igabanye amagambo ikomeza kugenda ivuga mu bihugu bitari kuyifasha ntabwo twebwe tuzigera tugasinyira kandi barabizi neza ko tutasinye ayo mafaranga adashobora gusohoka aya ni amagambo ya Viktor Obana yageragezaga gutangaza asa n'ugerageza kwereka Ukraine yuko itisubiyeho ngo igendane neza n'abamembazi bandi ngo kubera yuko yenda batayifasha cyangwa se batigeze bayitera inkunga ugasanga iragenda yirirwa ibararasa ibavuga nabi byanze bikunze agomba kumenya ko iyi miryango cyangwa se ibi bigo bitanga amafaranga nka European Union agomba kumenya yuko Hungary irimo nk'umunyamuryango ndetse ikindi cya kabiri ko nta n'icyo bashobora gukora mu gihe igihugu kimwe kitigeze gisinya ngo bahabwe ayo mafaranga ati ntabwo byumvikana ati twigeze twumva mugabo Zelensky arimo adusabira kwirukanwa muri European Union ndetse no mu muryango wa OTAN atutekereza umuntu w'umutegetsi nk'uyu Impamvu yatangaga ngo birukane iki gihugu muri iyi miryango ngo nuko twebwe twanze kuba twashyigikira intambara arimo ngo tugaragaze yuko turi ku ruhande rwabo ibi nta nubwo tuzigera tubikora habe na gato ntabwo dushyigikira Uburusiya ngo burwanye Ukraine twebwe turashaka amahoro kugira ngo turinde amahoro kuri bino bihugu ko ari bibiri nuko nta na kimwe tugomba gushyigikira ikindi cya kabiri tutagombaga no kwemera yuko imbunda zigomba guca mu gihugu cyacu zerekeza mu gihugu cya Ukraine ibyo ni ihame ntabwo twajyaga kubyemera habe na gatoya ibyo rero Zelensky agenda yirirwa avuga mu bazungu agenda avuga ati Hungary muyirukane muri European Union cyangwa se muri OTAN ibi byose turabimenya ubwo basinyira umuntu gute umuntu wirirwa agusabira kukwirukana mu miryango winjiyemo ndetse ukayijyamo wumva ubikunze
ngo kubera yuko guhabaye kuba twebwe tudashyigikiye intambara ya Ukraine. Oya, ibi ntabwo bishoboka. Ukraine kugira ngo ibone ayo mafaranga igomba kubanza guca bugufi ikamenya yuko abanyamuryango bose batagomba kumva ibintu kimwe ndetse kindi batagomba kumva bose batagomba kumva ko bagomba gushyigikira Zelensky kugira ngo akomeze kurwana na Putin. Rekareka ntabwo twebwe dushobora kugendera muri uwo mujyo naho ubundi kuvuga yuko twabimishije amafaranga iki nshatse nkishire kibe kiriya ndashaka kugishira ku mugaragaro nisobanure ati nta yindi mpamvu ituma tutasinyira Ukraine ahubwo Ukraine ni uburyo igenda iduharasinga idusebya ndetse igenda ituvugira amagambo menshi muri European Union ndetse n'umuryango wa OTAN ugasanga baratuvuga amagambo ateye isoni bigeze banaterana n'amagambo na ministre wacu ubanyi n'amahanga baterana amagambo bimwe bikomeye cyane byose narabikurikiranaga uyu ni Victor Obana niwe yagerageje kuvuga impamvu nyamukuru ituma adashobora kwemera yuko Ukraine bihabwa izo miliyoni 500 z'amayero ariko kandi nanone akabavuga ati nibagerageze bakisubira bakagabanya ikintu kitwa amagambo no kutagenda bateranya ibihugu bitari kubafasha ntacyo bitwaye tuzabasinyira ariko twebwe turashaka babanze bagire discipline kuko nibo bantu batukana n'ubwo bantu batuka ababafashije nibo bantu bona nta kinyabupfura bagira ndetse kuba bakubahuka buri mu president bakamutuka ni ibintu bigaragara kuko buri muntu wese bagerageje kugenda bareba ukuntu bashobora kuba bamwataka utavuga rumwe nabo utabashyigikiye ntabwo mushobora rwose kubana na Ukraine byanze bikunze muba mugomba kubyarana abo ngabo rero Victor Orban yavuye rwose aravuga ati maze iminsi ndi kubibona mu bitangazamakuru Ukraine ikomeza igenda ivuga yuko ariyo ari twebwe tubimishije aya mafaranga kwebwe impamvu tuyabimishije turayitangaje nta mpamvu yo guca ku ruhande turi aho ngaho turi mu mandazi twibaza duti ese kubera iki Ukraine turimo turatuma batayihaye amafaranga ikibazo nuko giteye nibisubiraho tuzayabahesha wewe wansabye nomero y'uyu mugabo uyu nguyu w'umuvuzi gakondo andika vuba cyane Prince 2050 karindwi iminani ibiri kabiri kabiri 68 56 muvugishe umubwire ikibazo ufite ndabizi neza aragufasha cyane muri ibyo bibazo ndetse ikindi cya kabiri ndabizi ntashidikanya ko aza kugukemurira ikibazo cyawe bitewe n'uko uza kuba wamusobanuri wowe umubwire byose umubwire ikibazo ufite arahita gufasha byihuse cyane reka tugerageze twihute twinjire mu yandi makuru yewe ndagushimiye wowe twabanye muri aya makuru kandi amakuru turacyafite menshi ntutekereze kuva kuri paparazzi hagume noneho ubundi turusheho kugendana gatanu kuri gatanu.